San Yesu na vanena amwe amagambo yo mwivangiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo Muri icyo gihe Yesu abonye ikivunge cy'abantu atera umusozi aricara abigishwa be baramwegera nuko araterura arigisha ati hahirwa abakene ku mutima kuko ingoma y'ijuru ari iyabo hahirwa abiyoroshya kuko bazatunga isi ho murage hahirwa abababaye kuko bazahozwa hahirwa abasonzeye ubutungane bakabugirira inyota kuko bazahazwa hahirwa abagira impuhwe kuko bazazigirirwa hahirwa abakeye ku mutima kuko bazabona Imana hahirwa abatera amahoro kuko bazitwa abana b'Imana hahirwa abatotezwa bazira ubutungane kuko ingoma y'ijuru ari iyabo murahirwa nibabatuka bakabatoteza bakanababeshyera ku buryo bwose ari igihe babahora nimwishime munezerwe kuko ingororano yanyu izaba nyinshi mu ijuru iyo ni vanjiri nagatifu bavandimwe buri munsi
kugira umutagatifu twizihiza muri buri cyumweru abatagatifu twizihiza mu minsi yose y'umwaka kaba harimo n'abatagatifu bazi n'abacu twiyambaza twiragiza cyangwa se turagiza ibigo byacu binyuranye amashuri amavuriro paruwasi zacu santrali imiryango remezo abatagatifu bakaraba ari abantu babayeho ku buryo bw'intangarugero n'amateka yabo akamenyekana mu bantu mu gutunganira Imana bakaba icyitegererezo cy'ukwemera gukomeye icyitegererezo cy'urukundo rw'Imana n'urukundo rw'abavandimwe mu buryo bagiye bitanga muri ubuzima mu butumwa bahawe mu Kiliziya iyo bitabye Imana tuba dufite gihamya ko bagiye mu ijuru bari kumwe n'Imana kubera uko bayitunganiye iba bandi nyagasana tubwira mu ivanjiri y'amatayo ati ngwino mugaragu w'indahemuka kuko nashonje ukamfungurira nari mfite inyota umicyo kunywa nari umugenzi urancumbikira nari indwaye uransura nari imbohe uza kundeba ngwino ugororerwe ingoma y'ijuru cyangwa n'abavandimwe bamenya kwicuza no kwigorora n'Imana nka wa munyabyaha wa mugiranabi ku musaraba igihe mugenzi we yavumaga Yesu amutuka birumvikana mu ishavu n'ububabare yari afite mugenzi we aramubwira ati ariko si wowe ntutinya n'Imana twebwe turazira ukuri turaryozwa ibyo twakoze ariko uyu ni inzirakarengane kandi yahawe igihano kimwe natwe ntabwo ushobora kumworohera ahubwo nawe ukamusonga tubabarana wari n'inzirakarengane ati Yesu mu uranyibuka igihe uzaza kwima ingoma yawe Yesu aramubwira ati uyu munsi burira utashye mu ngoma y'ijuru ndakubwiza ukuri abantu batunganiye Imana dufite gihamya bigaragara ko batashye ijuru ndetse amateka yabo akamenyekana biratohozwa Kiliziya igasanga koko ari abantu bari kumwe n'Imana ko nta kabuza batashye ijuru icyo gihe bakristu batangira kubiyambagaza baba ngo bavuganire ku Mana kuko bari kumwe nayo ari ibyegera by'Imana ubuvugizi bwabo buza kugaragara iyo hari n'ibitangaza badukoreye ikaba ari gihamya ko begereye Imana kandi ko bashobora kudukorera ubuvugizi hari abarwayi indwara ziba zidakira baganga bakwiyeho amaboko akiyambaza umukurambere muri aba dufite ukwizera dufite gihamya ihagije ko bari kumwe n'Imana bigatuma amukorera igitangaza mu buvugizi amukorera imbere y'Imana aba rero Kiliziya imaze kubitohoza byemejwe bashyirwa mu rwego mbere na mbere rw'abagaragu b'Imana hanyuma bahire nyuma barushaho kugaragaza ubuvugizi ku Mana bagashyirwa no mu rwego rw'abatagatifu ku cyumweru gishize ku kindi cyumweru ku itariki
cyumweru gishize cyari 27 ku itariki 20 hari abatagatifu 11 bashyizwe mu rwego rw'abatagatifu na nyir'ubutungane papa i Roma barimo na mutagatifu Elena Guerra umutagatifu wa shize uzwi cyane kuko kuguteza imbere ivugurura muri roho mutagatifu ivugurura muri roho mutagatifu Elena Guerra agatangiza n'umuryango hano mu Rwanda tumuziho ababikira Oblate di Saint-Esprit abikira ba roho beguriwe roho mutagatifu n'urugero rw'aba batagatifu baba barashyizwe mu rwego rw'abatagatifu amateka yabo yaratohojwe dufite ingero n'ubuvugizi tubabona abakurambere kiliziya yashyize mu rwego rw'abatagatifu rero sibo bonyine bari mu ijuru nk'uko twumvise mu isomo rya mbere Yohani yahishuriwe yabonye 144 by'abatagatifu bari kumwe n'Imana atariko nyuma y'ibyo mbona imbaga nyamwinshi y'abantu umuntu atashobora kubarura baturutse mu mahanga yose mu miryango yose mu moko yose no mu ndimi zose bari bahagaze imbere y'intebe y'ubwami n'imbere ya ntama bambaye amakwanzu yererana bafashe imikindo mu ntoki imukambwe wari umuyoboye aramusobanurira ati aba n'abantu bavuye mu magorwa akaze bamesha amakanzu yabo bayereza mu maraso ya ntama bavandimwe rero ngaba batagatifu twizihiza abakurambere ababyeyi abavandimwe inshuti twasenganaga twakoranye ubutumwa twabanye nabo bageze mu ihirwe ry'ijuru imbaga nyamwinshi yabo bose abagabo n'abagore abato n'abakuru batunganye Imana uyu munsi nibo twizihiza nibo twiyambaza iyi si turimo ibishaka gupiganwa n'Imana ntabwo umuntu uharanira gutunganira Imana iyi si imworohera ariyo mpamvu bidusaba kwihangana kwinshi ndetse uko duhura n'ibigeragezo bibangamira ukwitagatifuza kwacu no gutunganira Imana aha niho hagaragarira urukundo rukomeye umuntu ntacika intege ngo kubera yuko ahuye n'imbagamizi mugihe aharanira gutunganira Imana mugihe aharanira gukorera Imana mugihe yitangira abavandimwe isi kandi igira rukuruzi abantu bakumva ko hano ku isi ariho honyine h'ibyishimo k'ubuzima n'ibikorwa bya hano ku isi bihagije nubwo bidashobora kutugeza ku byishimo nyakuri ahubwo ari ukutureshya gusa ko umutima w'umuntu waremewe Imana nta n'ikindi gishobora kunyura umutima w'umuntu abantu bashakishiriza mu bintu akagira ngo wene nagwize umutungo ari bushobore kwizihirwa nyamara uko abona ibintu uko abona icyubahiro uko abona ubutegetsi niko ashaka ibindi inyota ntishire ukabona ko inyota afite ntabwo ari iyo ngiyo inyota afite abari y'Imana umutima utuza ari ukuhuye n'Imana umuntu rero agaba yakururwa n'ibyo by'isi n'imigenzereze yayo agaha agaciro iby'isi iha agaciro nibyo Yohani intumwa tubwira mu ibaruwa yanditse twumvise mu isomo rya kabiri agira ati nimurebe urukundo ruhebeje Imana Data yadukunze kugeza naho twitwa abana banyu kandi tukaba turi bo koko dore rero impamvu isi idashobora kutumenya
nuko itamenye imana isi itera imana umugongo igashaka kupiganwa nayo birero abemera bakaba bahababarira bakaba bahagorerwa ariko uko kwihangana ni nako gutuma rwa rukundo rw'imana rukomera uzarebe amazi soko ishobora kuza ukagomera ikarenga ukagomera ikarenga ukagomera ikaza kugera igihe y'amazi udashobora kuyagomera n'urukuta rwa matafari na sima ikaruhitana n'urukundo rw'imana nuko nguko uko isi igenda igomera abari nako rwa rukundo rukomera rukiyongera no kurushaho ukagira imbaraga ibi rero nibyo tubona mu batagatifu twizihiza bagiye barangwa n'urukundo rw'Imana rudacogora rudakumirwa kugeza naho umuntu yemera kuba yahara amagara ye yakwigomwa byose kugeza naho yahara amagara ye kugira ngo tunganire Imana gutungamanira Imana rero bisaba guhindukira tukareba mu cyerekezo kimwe n'Imana iyo duteye Imana umugongo tuba tureba mu mwijima ntago tubona ibintu uko biri ntago tubona abantu uko bari n'umuntu tubonye turamwikanga ko ari umwanzi kubera ko abari mu mwijima gutunganira Imana rero bidusaba guhindukira tukareba mu cyerekezo kimwe n'Imana tukamurikirwa n'urumuri rw'Imana icyo gihe tugashobora kubona abantu nk'uko Imana ibabona tugashobora gukunda abantu nk'uko Imana ibakunda tugashobora kubakira no kubahereza nk'uko Imana ibakira kandi bakunda icyo gihe rero ishusho y'Imana twaremwemwo irushaho kwigaragaza tugasa nayo nibyo Yohani intumwa tubwira ati tuzi ko igihe Kristo azigaragariza tuzaba dusa nawe tuzaba dusa nawe nguba ngo wa muntu ugenda urukundo rw'Imana rumusaba ubutungane bumusaba agenda arushaho gusa na Kristo agenda arushaho gusa n'Imana umunyarwanda bivuga neza wa muntu muhura akakugirira neza ukavuga uti kanaka n'Imana y'u Rwanda nagize Imana mpura na kanaka akamubonamo ukuboko kw'Imana intumwa y'Imana itumye kumugoboka agenda rero tuzi ko igihe Kristo azigaragariza tuzaba dusa nawe kuko tuzamureba uko ari mu by'ukuri Umuvanjiri Yesu aratubwira ibiranga umuntu umaze guhindukira akareba mu cyerekezo kimwe n'Imana akabona ibintu kimwe n'Imana akabona abantu nk'uko Imana ibabona mu gihe muri iyi si abantu bumva ko ubukungu bw'ibintu amafaranga ari byo biha umuntu ihirwe Yesu ati ahubwo hahirwa abakene ku mutima hahirwa abakene ku mutima kuko ingoma y'ijuru ari iyawe hahirwa wa muntu wumva ko ubukungu bwe ari Imana ko nta kiruta Imana ku buryo ubukungu bw'ibintu abushyira mu mwanya wabwo akabukoresha mu guhesha Imana ikuzo no mu kugirira akamaro abavandimwe muri iyi si umuntu umugabo yivuga ibigwi akogezwa kubahwa nyamara iyo umuntu amenye ukuri kw'Imana n'ububasha bw'Imana ko ntacyo ari cyo kandi ntacyo afite atahawe kandi yahawe ku buntu ko ari yakesha bwo byose amenya kwicisha bugufi icyo gihe arahirwa kuko ari yoroshya Imana kariyo akaba ari ihabwa ikuzo hahirwa biyoroshya kuko bazakuzwa hahirwa abasonzeye ubutungane bakabugirira inyota kuko bazahozwa
Iyo umuntu amenye urukundo rw'Imana nawe yumva ntacyo atayikorera kugira ngo ayituri neza n'urukundo rwayo. Ngiyo rero inyota n'inzara, arahirwa rero ufite iyo nyota, azasubizwa birenze. Hahirwa abagira impuhwe kuko bazazigirirwa. Hahirwa abakeye ku mutima, bafite umutima usukuye kuko bazabona Imana. Hahirwa abatera amahoro kuko bazitwa abana b'Imana. Hahirwa ndetse n'abatotezwa bazira ubutungane, babandi si iburagiza bashaka kutunganira Imana ikababuza amahwemo, kuko ingoma y'ijuru ari iyabo. Bavandimwe rero, twese dufite umuhamagaro w'ubutungane, abasaserdoti, abiyeguriye Imana, abarayiki, abato n'abakuru. Iyi miryango rero ya Action Gatolika n'aya matsinda y'abasenga twahuje uyu munsi ni uburyo bunyuranye bujyanye n'ingabire umuryango uba waravutse uhawe, wawushinze ahawe ingabire zinyuranye nk'uko twagiye twumva iyi miryango ya Action Gatolika. Iyi ngabire iba yarahawe Kiliziya, abanyamuryango baba barayihawe kugira ngo batunganire Imana, bibabere inzira yo kwitagatifuza no gutunganira Imana, basohoza ubutumwa bwabo, baba abahamya b'urukundo rw'Imana, bahisha Imana ikuzo. Bavandimwe rero, mu miryango ya Action Gatolika n'imiryango y'abasenga, turangamire Kristo mizero yacu, duharanira ubutungane, dushinga ikirenge mu cy'aba batagatifu. Nyagasani agira ati, nimuharanire kuba intungane nk'uko So wo mu ijuru ari intungane. Nyagasani Yesu nabane namwe.